kera cyane kandi k'ubukerarugendo. Aha urugo rw'umwami Kigeri wa kane Rwabugiri, uyu ni umwami wa mbere wahuye bwa mbere n'abanyaburayi ku rutonde rw'abami bategetse u Rwanda, ndetse aba n'uwa nyuma utaravugirwagamo nabo. Intambara n'ibitero bya Rwabugiri n'ubu bihuzwa n'amateka y'u Rwanda kugeza amagingo aya. Yiswe inkotanyi cyane ku ngome, ni nabwo hashimangiwe imvugo igira iti Imana yirirwa ahandi igataha i Rwanda. Ubwo Rwabugiri yari yaragiye kuraguza ku nkombo, icyo gihe umwami yarashe isha ahantu mukika, maze bagiye gushakisha uwo mwambi barawubura neza neza. Ariko bamaze kwambuka umugezi wa Kirimbi, nibwo umwami Rwabugiri yababwiye ko umwambi uri mu Kinyaga. Izina Kinyaga rifata ubwo ndetse rikoreshwa kenshi cyane mu bihe byaryo. Ako gace kongeraho utundi nka Bukunzi, Bungwe, Busozo, Buyenzi, naribuze kuvuga byinshi kuri two, nitwo twaje kwihuza tuvamo icyahoze ari Cyangugu. Magingo aya ubu ni mu karere ka Rusizi. Aho mu karere ka Rusizi niho haje kuvukira ikipe kugeza ubu imaze imyaka 50 ibayeho. Yavutse nyuma gato ya za Kivu Sport imaze imyaka 58, Rayon Sport, Amagaju ndetse n'izindi kipe zitandukanye z'ubukombe mu Rwanda. Iyo na yindi ni Espoir Football Club. Aha ndimo kuganira n'umusaza Kasim Suji ufite imyaka 92 wakinnye ikipe ya Espoir mu mizo yayo ya mbere, ndetse na Niziryayo Théogène bakunda kwita General de Fao, akaba n'umuyobozi w'abafana ba Espoir. Niwe nifashishije mu gukusanya bimwe mu bigwi n'amateka yaranze ikipe ya Espoir FC. Guhera muri 73 niho natangiye kureba umupira. Nari umwana muto cyane, nije ku kibuga nsesera, nihaye icyo gihe stade ya Rusizi yitwaga Kamarambaka. Kwinjiramo byari kwishyura, bishyuraga amafaranga 50 cyangwa 20. Kwinjira umuntu mukuru n'uwerekejwe batanga 50, noneho umuntu umwe yatanga 20 igiceri cya 20. Iyo stade ntabwo yari yubatse n'amatafari, yari yubakishijwe ibiti, isosemo ibibabi by'ibiti by'amababi, amababi y'intusi. Kugusesemo byari byoroshye, byaranyoroheraga cyane. Ariko natangiye kureba umupira Espoir, titwa Espoir yitwaga, yabanje kwitwa Bande Rouge iri mu cyiciro cya kabiri. Iyo kipe yatsinze amakipe yo mu cyiciro cya kabiri Arena Retour idatsinzwe na rimwe. Ariko kubera ko hari ikipe ibukavu yitwaga Bande Rouge, bavuga kuko iyo kipe ari ingongomani yakinishijwe mu Rwanda. Icyo gihe baduteye forfait ya Arena Retour umwaka seze yose. Noneho ikipe turahindura izina bayita Apollo Sport. Apollo Sport itangira ari ikipe ishyushye, abana ba muri cite Kamembe, abandi ahantu mu murenge wa Muruhu, abandi baturukaga i Nyamasheke, abandi bagaturuka mu Bugarama. Icyo gihe bakuramo abakongomani bose, abazahirwa barimo bose batangira gukinisha Abanyarwanda, bafata n'abakozi ba prefecture y'abajene bari barimo prefecture ya Cyangugu. Espoir FC ni ikipe kugeza ubu imaze imyaka 50, kuko yashinzwe mu mwaka w'1972. Niratwara igikombe na kimwe hano mu Rwanda mu bikombe bihakinirwa, ariko ikaba yarakunze kwihagararaho ku buryo kwikura hakurya y'ishyamba rya Nyungwe bitakurwaga n'uwo ari we wese. Ubu ni kuri stade ya Rusizi, ikaba yarahoze yitwa Kamarampaka. Natangiye kureba umupira icyo gihe, rero iyo kipe yakinaga amakipe yazaga i Rusizi yose yaratsindwaga. Rayon Sport bataragera mu cyiciro cya mbere batsinze ikipe, nanone barangiza shampiyona yo mu cyiciro cya kabiri ari aba mbere. Ikipe izamuka muri mu cyiciro cya mbere bayita Dynamique. Bamaze kwita Dynamique irakina ikiri muri cyiciro cya mbere, ari ikipe ikina neza. Umwanya wa nyuma yagiraga ni umwanya wa gatandatu, ntabwo yajyaga irenga aho ngaho, kuko yahoraga ihanganye n'amakipe nka za Panteri, za Rayon Sport, za Mukura yari ikomeye cyane na Cyovu. Ayo niyo makipe yari akomeye. Ariko haje kuvukamo n'izindi zitwa za Mukungwa Eteseri, nayo iza kuzamo iyitwa Tereminusi. Ariko izo za Tereminusi zaje nyuma. Ikipe yakoze amateka akomeye cyane yo gutsinda Panteri. Ikipe yari ifite umwanya wa mbere, yari ifite umwanya wa mbere na niyo yatwaye shampiyona icyo gihe. Ariko abakinnyi ba Panteri, umunyamakuru yigeze kubabaza ati ikipe yabateye ingorane cyane ni iyihe?
heza avuga ko ari ikipe yitwa dynamique y'Irusizi ariko ntibyatinze ikipe dynamique izina bararihindura bayita Espoir kigiye yafashwaga n'intara y'igina prefetire cyangugu mbere gato ya genocide yakorewe abatutsi mu 1994 Espoir yari ikipe ikomeye cyane ku buryo yigeze kugira ku mukino wa nyuma w'igikombe cyari cyaritiriwe uwahoze ari perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana ariko 2020 bituma batagira ku ntego yabo ikipe irakomera ku buryo yagiye gukina finale y'igikombe bitaga trophée président ikina na Rayon Sport ikintu kijya kimbabaza uwo munsi twari dufite umuzamu ntabwo mwibuka izina rya ko umunyamakongomani nawe ntabwo yari umunyarwanda ariko abakinnyi bagenda biteguye gutwara igikombe cya trophée président bafeze neza ikipe zo mu Rwanda zose zibatinya bageze muri Nyungwe bahura n'imodoka yaturutse i Kigali irabitambika ibaha amafaranga ati muramenye nimudutsinde dore murebe amafaranga tugiye kubaha muri mwebwe ndabirahima kuko n'ubundi bahembwaga amafaranga y'akazi babonye aho bakujya gukora muri Bralirwa muri Copte muri elektrogaze mbese muri za serivisi zose zabaga muri prefetire cyangugu niho abakinnyi bashakirwaga ko niho bakoraga iyo modoka yari Rayon Sport irabatega iba amafaranga 120,000 baravuga bati reka twiriye amafaranga ni menshi 120,000 byari byinshi ntabonaga ndabayembwaga 10,000 icyo gihe amafaranga bamaze kuyafata bageze i Kigali barakina ikipe inyandikwa kwije hazamo umugabo bitaga Kakoko ariko we ntiyari yajyanye nabo akigeramo we yafashe umupira yari umugabo uzi gucenga cyane bamuhaye umupira cenga se defense yose ya Rayon Sport itsinda ashyiramo igitego amaze kugishyiramo agiye guserebura asanga kocha wigeze no gutoza Rayon Sport da urushungu ari kugenda aserebura musanga kugira ngo amushime ko atsinze igitego amaze kumubona aramubwira ati tembea cheza polepoli turisha pata muhogo iryo jambo niryo amubwiye tuyipata muhogo acha kuingiza magori nawe amenye ibyabaye ahina kaguru icyo gihe umunsi byaze bikunze icyo gikombe twari kugitwara nyuma gato ya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 izina Espoir FC ryaje guhinduka maze yitwa Simba gusa iryo zina ni ryayihiriye kipe Espoir ntiyongera kwitwa Espoir yagarutse yitwa Simba ifashijwe n'ingabo zari za 350 hano icyangugu bashaka abatsirikare n'abaturage barakina umupira bakuramo ikipe imwe bayita Simba iyo Simba rero yo yari ifite abanyamahanga 100% abanyarwanda bari barimo ni batatu gusa bakinaga babanzagamo abandi bose bari abanyamahanga kuri uko ngwa niyo twakinishaga bandi Bukavu nabo hirya za Lubumbashi na hehe bazaga gukina bazaga Bukavu tugahita tubarukirita ikipe yitwa Simba itera umupira itsinda amakipe hafi yo yakinnye igikombe ifata umwanya wa gatatu muri shampiyona yagomba gusohokera igihugu baravuga ngo ikipe yaguye muri Nyungwe ngo yakoze impanuka muri Nyungwe bafata umwanya ngo bawugurisha na Kiyovu nayo kafu yanze ko Kiyovu yo gukina idafite n'umwanya wa gatatu wa kane yari ifite umwanya wa gatandatu niba atari wa karindwi kugwa muri Nyungwe igihuha cyatumye badasohokera u Rwanda mu mikino nyafurika bituma bongera gusubira kuri gakondo yabo ariyo Espoir FC icyo gihe izina Simba ryahise risibika muri Rusizi umugabo witwa Muhamedi nawe yitwa Simba bamuhimba Simba Muhamedi niwe watangije ibintu by'imipira y'imikino hano muri Kamembe haza ikipe bitaga mekanike n'izindi zitwaga za yashika n'izindi nyinshi zari zirahangaha mu mujyi wa Kamembe hari n'abana baturukaga mu Bugarama bakaza bakivanga nazo bakora turunwa tubonamo ikipe ikomeye ishobora kwinjira muri shampiyona y'u Rwanda nibwo uwo Simba yandikishaga izina Espoir irongera rigaruka muri shampiyona y'u Rwanda twagiye mu cyiciro cya kabiri turatera umupira turakina icyiciro cya kabiri kandi twakimaze mu nanone igihe kinini ni shampiyona imwe tuhita tuzamuka twakinye n'ikipe y'105 y'abasirikare tukina finale tukinira ku mahoro ubwo nibwo twazamukanye n'iyo kipe 105 ikipe yari yongeye kwitwa Espoir mu mwaka wa 2017
igitego kimwe ku busa cyatsinzwe na Bizimana Jihad ku munota 37. Nicyo cyatumye kugeza na n'ubu batari bumva uburyohe bwo gutwara igikombe cyari cyo cyose nanone hano mu Rwanda. Icyo gihe batsinzwe na APRFC muri uwo mwaka, kandi ikipe ya Rayon Sport yo yegukanye igikombe cya championnat ndetse natwara umwanya wa gatatu mu gikombe cy'amahoro, imaze gutsinda ikipe y'Amagaju ibitego bitatu ku busa. Icyo gihe byatsinzwe na Nova Bayama na Niyonzima Olivier bakunda kwita Sef. Ibyo ni byaciye mu zekasi mu myaka 92 kuri stade. N'ubu ni umufana ukomeye wa Espoir. Iyo ifite umukino kuri stade ya Irusizi, yicumba akabando akerekeza kuri stade, na mukino ujye umucika. Uyu yakinye ikipe ya Espoir ndetse n'abahungu be babiri nabo batera ikirenge mu kibakinda ikipe ya Espoir. Muzekasi afite abana 30 ku bagore batatu batandukanye. Muzekasi yakuganira amateka yaranze Espoir FC mu myaka ye amaze yireba, akubwira ko umupira w'uyu munsi utandukanye n'uwa kera, kuko kera bakinaga bitanga baganira n'ishema ry'igihugu, ariko ubu siko bimeze, ifaranga riraza imbere. Ntabwo twakoreraga amafaranga, twakoreraga ishema igihugu. Ubu ngubu bari gukoresha ifaranga bakoreraga, cyo twakoreraga ishema, ntabwo twakoreraga amafaranga twebwe. Icyahindutse n'ubu ngubu ni uko barabafata amafaranga turi menshi cyane, cyo twakiniraga ubusa kugira ngo ikipe ibeho kugira ngo icyubahiro cyacu cy'ishema tugire ishema. Iyo ugeze muri stade y'akarere ka Rusizi uhita wibaza niba koko iyi stade ikinirwaho n'ikipe ya Espoir FC ikwiye kuba ikinirwaho imikino yo mu cyiciro cya mbere bijyanye n'aho izi stade zisanzwe zikinirwaho mu Rwanda zimeze. Abakunzi ba Espoir bameze nk'abari mu bwigunge, baravuga ko bari inyuma mu iterambere, barasaba kandi ko bakurwa mu bwigunge bakajyana n'igihe ndetse n'iterambere ry'umupira w'amaguru mu Rwanda rigezeho. Espoir nta kibuga igira kifatika, abandi numva bafite imishinga yo kubakira amastade ni Nyanza ndikumva ko hazabubaka stade, ariko Irusizi hari ikipe ishobora guhaga n'ahantu dushobora gushyira ikibuga mpuzamahanga mu bijyanye n'umupira. Ntituzakomeze kuba aya mvugo ya kiti wejo wo bita Nkunku Christopher Nirutayizamu mu Faransa ukina ikipe ya Leipzig ni watowe nk'umukinnyi mwiza muri Bundesliga. Uyu mukinnyi Regan uretse kuba tubona yaratsinze ibitego 20 agatanga assist 13 muri championnat, uretse kuba tubona yaratsinze ibitego 13 muri Champions League na Europa League 14 ndetse na passe 3. Ubundi Christopher Nkunku ni umukinnyi umeze ute ku buryo yahigitse Robert Lewandowski na Erling Haaland? Nkunku ni umukinnyi wazamukiye muri France muri PSG, nyuma PSG iza kumurekura imutanga muri ikipe ya Leipzig. Agezeyo yanaje rwose bigaragara yuko gukina bisa naho muri PSG bitagiye bikunda cyane, barafite abakinnyi bakomeye cyane kandi birumvikana, ariko hari ibintu uyu musore afite nka qualité bitumye uyu mwaka abasha kuba yatekerezwaho n'abatora cyangwa se n'abahitamo umukinnyi mwiza w'iyi ligue, hanyuma bakaba ari byo bahereyeho bamugira umukinnyi mwiza kurusha abandi muri championnat. Christopher Nkunku iyo ugerageje kumureba cyangwa kumwanariza mu mikinire ye, icya mbere gikomeye afite ni umukinnyi uri strong mu bintu byinshi cyane, ni ibintu bikeya mu bintu umukinnyi w'umuhanga yaba afite Christopher Nkunku adashobora gukora. Hari ibintu bajya bavuga ngo umukinnyi ubona wujuje hafi ibintu byose. Christopher Nkunku afite capacity ikintu bita passing, hano ibintu byo kuvuga ngo gutanga umupira ariko ugatanga imipira myinshi igera ku bantu bihaye, iyi ni qualité Nkunku ifitemo cyane. Passing ya classe ibiri ku rwego rw'ejuru, azi gukenana n'abagenzi be, ibintu bita ama through balls akisara agenda afasha mu kinyarwanda kimwe na kimwe. Through balls buriya twavuga ko ari nka umupira kunyoza umuntu yabyita ngo iki, navuga ngo ni ya mipira urumva ushobora kunyuza ushobora gutekerezaga se sinzi ukuntu umuntu yabisobanura mu Rwanda mu kinyarwanda.
igoranye ya mpira igoranye urumva ushobora gucisha nko muri hagati y'imirongo y'abadefense bakoze nka block ari kukayicishamo ku buryo ushobora kugera kuri kushaka bafatanya ubona basanga babegeranye cyane ukayimena ukamena defense abizi nka kuri amazi tukunda gukina Kevin De Bruyne ukabona atanze nka pass tatekereza igatse nko mu bantu hahandi bica nko muri santimeter ukabona mudafense ashobora ko yakora ariko nayikore hari ibyo bita none key passes buriya ngo ngo gutanga zabaro ariko ziri wite zigira ikintu kinini zivuga ku gitego ya mipira mbese y'urufunguzo yingenzi cyane nka kwa kundi ushobora gutangiza kontra mu rugero rwa pass ya Modric ukarekora nka pass iriya ni assist iriya iriya yo ni assist key pass na gari assist nango ukaba kwanima ka counter attack ukarekura baro nko kumukinyi wenda tuvuge wo ku ruhande agahita hereza nka assist mu kintu cyutsinda ariko ya baro yagize umumaro yagize ikintu kinini yavuze kugira ngo icyo gitego kiboneke ari we wayizamukanye uyu ni umukinyi uzi ku dribble ibi twita gucenga mu kinyarwanda biriya kabisa Robinho yakoraga ibiri muri twa Rusizi yaza ari gukora undi muntu mu Rwanda uzi gucenga bari hani kande nka rage nka biriya barage bakora nka biriya uno musore wa Rayon Sport yakoraga uyu wagiye Yusef wa muntu ma muri kumwe cyangwa bira byabani set 1 on 1 bya ha byani set wa ape akubwiye ati we ngwino ntari bibaro ngiye urahava ndabucaho kandi nago ni pass igipira no wowe aho ngaho uhagaze ndi bucenge vunyureho umwe babiri batatu azi ku dribble cyane Christopher Nkuku ni umuntu uzi gutsinda wivugiye statistike z'ibitegobye ufite ibitego byinshi cyane 20 assist 13 finishing iri ku rwego rw'ejo icyo avuze cy'ama assist arabikora noneho agira ama shot aremereye ibyo bita long shots very strong mwana shot abantu ziremereye cyane ukabona kavinze baro nko muri metero nka 20 na kagenda ikitura mu izamu agira ibintu byitwa guholding umupira guholding umupira no kuvuga ngo hari ukuntu uburi nko mu bantu bane cyangwa se batatu ba defenseri nta mukinnyi wawe wa hafi uhari ariko ukamete yinga kugumana cyangwa se utano kugumana akagukora ikosa wewe ariko utawukwatsa donc baro mugaposesinga kubera yuko ufite baro bivuga ngo baro nurigira afite kate zose zuzuye rero zose akazi ibintu bya gutaking ama set pieces uri atere amakufura ni umusore umuhanga cyane mu ma set pieces yaba aragushyira abagenzi be ku mutwe n'ibindi akamukinnyi umuhanga noneho mu winga usibye n'icyo cyo gutsinda uri muri wa winga bararika yike bazi gutera ikintu cyitwa crossing biravunanye biriya bintu turenta akora biriya bintu ubona umuntu akaraga baro ndakayitsinda n'umutwe neza biravunanye cyane ikamugeraho cyane ari nacyo kibazo dufite hano mu Rwanda wacu no mu ikipe y'igihugu biragoye no kuvuga ngo haba ariko wakinye bakina nka ba sema ba wamugani nka ba winga tuvuga haba ari kuri 11 no kuri 7 haba no kuri 2 no kuri 3 no kuvuga ngo umupira ushobora kuba uzi kwiruka yego ariko kwiruka ni kimwe niba umaze kwiruka ugeze aho ugera ufite ubushobozi bwo kwegura amaso ukaba watere ku mupira muri box umuntu agatsinda wawe uzamura iyo precision urayifite ukawushyira ku mutwe akawutsinda ese ukurikije movement ushobora kwicisha hasi ubwo buhanga hano cyaracyari ikibazo gikomeye ariko nta no ku isi yose muri rusange mu by'ukuri abo bakinnyi ni bakoze akava muri Lyon ari amakuru amujyana mu ikipe ya Manchester United n'abafana ngo bamwandikiye aravuga bati you are our man yaba ari umukinnyi mwiza cyane Manu yabibonye kubera ko urwego rwe ni rwiza ariko nabonye bavuga ko uyu mwaka ngo aramugumana kuko barakina Champions League rwose umutoza w'ikipe ya Leipzig yaravuze ati turamufite sezitana n'umukinnyi wacu baramena abanye abantu let's wait and see Manchester United uwitwa Ten Hag arahagera kuwa mbere atangira akazi ubwo namutanga kuri liste yes Manu yavuze ko izagura abakinnyi hagati y'abarindwi n'icumi ubwo nashobora kuba shortlisted noneho bigasaba ko bamena bank ibyo byo nanjye simvuga yuko iki kipe yavuze kitahinduka ubwo uti ntabwo tuzamugura ishari ko hamureka amafaranga mukamureka ubwo ni n'umusore twavuga ko akomoka muri Congo nawe akomoka muri Congo ariko amasa tayari gukinira ikipe y'igihugu y'Abafaransa kuko muri match ebyiri ziheruka Cote d'Ivoire na Afrika y'Epfo nibwo bwa mbere yarahamagawe ejo bundi muri za friendlies bakinaga ava muri kereka mu batoyi kereka mu bana mu batoyi aturuka muri za provinces zitwa za Migne twa du province two
mu Faransa twenda kujya muri za Outremer. Nyine niho yakuriye ariko ababyeyi be nyine Congo na Brazil batandukanwa na Océan Atlantique. Ubundi ukure bose Atlantique Congo ifatanye na Brazil ubundi. Buranuka cyame kintu kinini cyane kinyanja ariko ubundi Congo uhise ukura bose Atlantique ugafatanye ifatanye na Brazil. Hari abantu bavuga yuko rero mu bacakara benshi bagiye muri Brazil ko Congo buriya aba Portugal bayigezemo kera cyane. Banazana izina giye twazayire. Bavuga ko muba Brazil benshi banabira muratubona. Hari n'uje umbwango bano ba Vinicius na Ronaldo n'abakongomani. Kuko biroroshye. Nunareba uburyo babatwaraga biroroshye. Iyo Océan Atlantique urazamuka ikazi gakora ruguru, uzamutse kuri Mapuis, igakora kuri za Portugal, kuko no kuri za Belgique. Iramanuka rero ni nayo igenda igakora kuri Brazil. Kandi babatwaraga muri Portugal bakamanura muri za Brazil bagiye guhinga ibisheke. So bitazabatungura rero. Nuko ari ibintu byabaye mu myaka ya kera abantu badashaka kugarukaho. Ni ugiye muri Teo. Ariko ufite impano nyinshi cyane. Nageze ugiye muri Teo de Gondwana. Kunyine habaye izo za movement tectonique bigahita bisepara igice kimwe. Oya ariko nka Ronaldinho na Vinicius bumba mona na ba Robinho mabona na bakongomana. Na Ronaldinho na Muzairi na bwa Ramirez. Na bana mu bisimbaza. Ese mu bubire. Kana na bakongomani. Na bakongomana byeyi baba bagiye ari abacakara mu myaka ya kera. Ibyo bintu biri bakirana nyine ko ibisekuruza byabo byaturutse muri Congo ariko biba byoroshye bibona rwose kara bakongomana. Hari imana zikomeye cyane. Hanyuma iyo nkuru wari ukomojeho mu kanya wita Eric Ten Hag yavuze ko agomba kuza muri Manchester United. Byari byitezweho azatangira akazi nk'umukwa wa gatandatu ariko yavuze ati ku wa mbere nzaba naje. Hari amagambo akomeye yari yatangaje kuri Cristiano Ronaldo. Axel avuga ati Cristiano ni umwe mu bakinnyi b'inkingi za mwamba, ibyo akora birivugira ku buryo ari umwe mu bakinnyi nkeneye muri proje yanjye. Ngira ngo ibi byari byabaye ikibazo gikomeye cyane mu minsi ya mbere. Avuga yuko abona ari umukinnyi atatekereza kuzubakiraho bijyanye n'imyaka, ariko ngira ngo abantu benshi basa nkaho baje kubirwanya, niko navuga, no kugenda babisesenguraho ibintu byinshi. Baravuga bati se batoya bo ufite wenda bamurusha statistique nabahe, uruhare rwabo ni uruhe mu gufasha ekipe. Ariko ngira ngo Ten Hag amagambo atangaje muri press conference na amagambo atanga icyizere kuri Cristiano Ronaldo kubakira ku mukinnyi nk'uyu nguyu, usibye no mu kibuga gusa no mu kinnyi muri deri bisanzwe no muri vestiaire birumvikana no gufasha bagenzi be. Ngira ngo rero nta mutozo ari wese wumva umuhanga wumva afite projet ashaka gukora ifatika ushobora kwirengagiza umukinnyi nka Cristiano. Ntago byaba ari byo, usibye ko ushobora no kuba watangira no gutuma n'abantu bagucishamo ijisho n'urwo rwanguka ukarutangirana muri ekipe. Yanamugiriye inama uwitwa Ten Hag, umuvandimwe yamugiriye inama Ralf, aramubwira ati umugabo ndi kubona hano ntabwo ari umugabo wo gupfa kurikura gutyo. None se baravuga bati abasesenguzi benshi bari manager Mikaragara bavuze ati umuntu umujyanye muri Liverpool cyangwa Man City yariko yarabaye top scorer wi champion. Cristiano ashobora gukora ibitego 20 mu ikipe irwaye kuriya. Uramutse umujyanye mu ikipe itsinda ikomeye yubatse abakinnyi beza baba distributor. Nuko yubashye Fagasoni yaza kwigira muri Man City. Warafite ibitego byinshi cyane. Kugira ngo wamugani basara baramurusha nka bibiri. Urumva na Hwang Mason 2-3 aho ngaho. Cyane. No mukinnyi wa gatatu ufite ibitego byinshi mu gihugu cy'Ubwongereza uyu munsi. Frank de Jong bari bamushyize ku rutonde rw'abakinnyi ngo Barcelona itakifuza. Manchester United na Ten Hag birumvikana ko ari umuhorandi mwene wabo, aravuga ati ndamukeneye. Gusa hangiye kugura kwa ibindi andi makuru avuga ko Xavi yavuga ati turacyamukeneye n'umukinnyi ukwiriye kuguma hano. Frankie ngira ngo ntahazajya muri uyu kwezi. Frankie Mani, kubera yuko umutoza Ten Hag amutoje muri Ajax abantu batekereza ko azazamo, ariko akomeza kuinsista cyane avuga yuko akunda ikipe ya FC Barcelona ashaka kurwanira umwanya, arebana ko Busquets ari gukura umwanya wo gukinura
ikindi Xavi nashaka kurekura abakinnyi bari talented bato benshi, arakomeza ko insista nyine ko bagomba kumugumana Xavi aramushaka. So buriya iyo mu bitekerezo by'umutozo gutoza acyumva kagukeneye na ukaba ari level zawe ku muri club birakunda cyane. So amahirwe menshi arareko azagumayo bazamu ntarimo byo gushaka kuzana ibintu by'ikene wabo, kuko nabonye anavuga ko bagomba kugarura Van de Beek akava muri Everton wamuti wa wamuroninza wa wamutije avuga ati n'umukinyi nzi natoje na nzi neza ati nawe numwe mu bantu nshobora kuzagarura rwose nkamwubakira nkamukoresha Van de Beek nazabe abanze yipime kuri gato yakora abahungu ariko ku ruhande rumwe byanashoboka byanashoboka buriya gukinisha bari abantu bene wabo hariya bavuga ururimi rumwe bumvikana bari abana yatoje twarabibonye nko kuri Thomas Tuchel akiza muri equipe ya Chelsea yasanzemo abantu biwabo mu Budage cyari bitari bimeze neza arimo nka batimo ababaka ibintu bisa nkaho byananiranye ariko arahageze ubona barishimye ubona nabo barashaka kumukorera abana bararizwe neza barazamutse neza si utungano abana baraciye muri za Jax bafite basics bafite ubumenyi bw'ibanze bazi umupira ashobora kuhagerera akabaremamo ikindi kintu birashoboka birashoboka cyane. Paulo Dybala kujya mu ikipe Arsenal amakuru arahari yamwerekezamo ariko asezeye mu marira menshi yarasezeye nyuma y'imyaka muri Yuvala birashoboka kuko nyine yamaze gusezera muri ikipe ibyo ari byo byose ubwo ama ikipe yanda akomeye yose yariyo yose yamwipimaho ikareba ko byakunda Arsenal na za Tottenham yigeze kumuvugaho mbere gatoya yo kongera aguma muri Juve cyazo Dybala yagira muri ibihe bitumye batanongera amasezerano yagize imvune nyinshi cyane. Juventus yamuhaye contract mu kwezi kwa 11 yanga kuyisinya agaruka mu kwezi kwa kabiri ababwira ati muyigarure nyisinye yabwiye ko ari buyitekerezeho afata amezi ahagarukiye mu kwa kabiri barambwira bati no twahinduye ibitekerezo niba usinyura sinyira munsi y'umushahara twari twagupropoje mu kwa 11 arabwira ati hahindutse ikinyuma y'ameza ne gituma mugabanya salary bati ni ibibazo by'amafaranga ahita avuga ati ibintu byaba ari agasuzuguro ntabwo mwaramupropoje miliyoni 10 ngo muzikureyo muzigire 8 ngo nzifate ahita avuga yukorera zavamo. So uni free agent ikipe yose yamubona uyu musore w'umuhanga cyane Paulo Dybala Dybala rero mu mikino 292 yakiniye Juve kuva yahagera muri 2012 avuye muri Palermo imikino 292 yatsinda ibitego 115 atwaramo ibikombe 12 kaba rero rwose mu mvandimwe umunyargentine mu marira menshi yasezewe na Chiellini muri ministeri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi kwirinda gukubitwa n'inkuba muri ibi bihe igihe imvura irimo inkuba ugama mu nzira hafi yawe kirazira kureka amazi irinde kugama munsi y'ibiti wikoresha telefone mu gihe cy'imvura nk'iyo hanyuma abaturarwanda kandi mu rwego rwo gukumira imyuzure barasabwa kwimuka by'agateganyo ashobora guteza akaga gufata amazi y'imvura hakoreshejwe uburyo bwabugenewe gusibura inzira z'amazi gushoza mbere yo kwambuka imigezi n'ibiraro kwirinda kunyuza ibinyabiziga mu mazi menshi cyangwa afite umuvuduko ukabije n'ubutumwa bwa ministeri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi minema ukeneye ibindi bisobanuro hamagara 17 hanyuma mbere yo kubagezaho ubutumwa bwa Shupavu mwabonye ko Kylian Mbappe se uyu munsi hari inama iri buvuze famiye ye abanyamategeko be nawe n'ikipe ya Real Doha na famiye ye ariko yarajyanye n'ikipe ya PSG mu bintu byo kwifotoza bafotora nyine ya mafoto by'ibintu byo kwamamaza nk'ibyo we rero na famiye ye nyuma yo kuvidoha by'umwihariko nabo mama we yanabonanye na Emiri wa Katari amusaba ko yakonve ku mungu we ko mama we n'umwarabukazi w'umunyargeria ubu rero Kylian Mbappe uyu munsi wa none ikipe ya Real Madrid bumvikanye ibyanye na image right 28 Real igatwara 20 ngo bafitanye ibiganiro bishobora kuvamo igisubizo cya nyuma ku buryo bivuga yuko nyuma y'iki kiganiro cy'uyu munsi Real Madrid ngo nibigenda neza Mbappe azahita atanga icyemezo cye muri iki cyumweru ngo atanga icyemezo ariko Real igashobora kuzakonfirima imaze gukina na finale ya Champions League bishoboka yuko rero hagati ya Madrid n'ikipe ya PSG bose bategereje ya Hazard yananiranye ikipe yitwa Real Madrid iramugumana ariko tuzabi ariko tuzabashyira n'abantu bisiki muri Bayern tuzabigarukaho n'ibiganiro tuzaganira kabisa ubwo